So nonje kugikaze umukunzi wa filime yacu ibanga. So nimba ari bwo bwa mbere wagera kuri iyi channel, ukaba utarakora subscribe hano kuri iyi channel kugira ngo ubone behind the scenes za filime yacu ibanga. Wakora subscribe tugakomeza tukagenera mu nikoga byose tubaturwa munsi ku munsi. Kandi murabizi ko tubakunda cyane. So guys, murabizi ko tugeze ku episode ya 74. Ejo murabizi ko episode 73 mwayibonye. Iyi foto muri kubona ni Jojo n'umugabo we. Ese Jojo n'umugabo we bazabona kana gute? Ese iyo kubona urugo rwa Jojo n'umugabo we ubona rutababaje? Ese ubona bazagira kana bigenze bite? Ese urabona ko filime yacu ibanga umurugo utagiye kwaga? So guys, murabizi ko kwa Kiramani, murabizi ko noneho byabaye ibindi bindi. Murabizi ko papa Kiramani yamenye ko Teresa arimo gushaka umuhungu we Kiramani. Kandi murabizi ko amasezerano yagiranye na Teresa, murabizi ko Teresa atayobahereje. Kandi murabizi ko papa Kiramani yatangiye kumutumizaho ngo bamushakisha ahantu haba yabatuye ngo azamugirire nabi. Ese urabona ko papa Kiramani namenya kumenya namara kumenya yuko Teresa aba mu cyaro azajya amwice cyangwa se azamurekera iyo? None se wowe uyu utekereje ko Kiramani namara kumenya ukuri ko aba bana nabi bose atari ababyeyi be bizagenda bite? Ese ubona hino filime itagiye gufata iyindi ntera? Ese urabona ko hino filime yacu iri kuganaye? Ese urabona ko Nyambo na Niyori urukundo rwabo narwo rwatangiye kuzama akantu k'agatotsi? Urabona ko ukuntu Valence atangiye kubateranya? Urabona ukuntu Valence atangiye guteranya Niyori na Nyambo? Urabona ko Dete atangiye kuza mu rukundo rwa Niyori na Nyambo hakazama agatotsi? Ese urabona iyi filime yacu iri kuzamo ibintu bimeze gutya? Urabona iri kwerekeza he? Ese guys, rero niba utarakora subscribe hano kuri iyi channel, wakora subscribe undi tukamaza tugasherengana mu bindi bikorwa byose tuba tukora umunsi ku munsi kuri filime yacu ibanga. Ndetse nimba uri umukunzi wa filime yacu ibanga, ndetse ukaba wifuza no kuba wayigiramo uruhare, ukaba utarakora subscribe hano kuri iyi channel kugira ngo nawe wabashe kuba umunyamuryango wa Miss Nyambo muri rusange, ndetse ukaba n'umunyamuryango wa filime yacu ibanga. Usabwa kuba warakoze hano subscribe kugira ngo nawe uri bikorwa byose bisohotse bivuga kuri filime yacu ibanga ube wabibona hakiri kare. Kandi murabizi ko filime yacu ibanga ari mwebwe twayiteganyirije. Kandi murabizi ko filime yacu ibanga ari filime ushobora kureba ugakura mu butumwa. Guys, rero twigarukiye hano kwa Jojo. Murabizi yuko Jojo yashakishije ukuntu yazabona kana ariko byaranze. Kandi murabizi ko urubyaro rutangwa n'Imana. Kandi murabizi ko nta n'umuntu uzararuko yabishatse cyangwa se ari uko we ari kubyiyumvamo, ahubwo urubyaro n'Imana irutanga. So guys, rero ikintu kimwe wabwira Jojo niki? Ijambo rimwe kuri Jojo, ijambo rimwe wabwira Jojo umugabo we niriye? Njyewe nabahapore kwihangana kuko Imana niyo ibi itureberera ibintu byose tuba turukora. So guys, rero twigarukiye mu cyaro kwa Niyori na Nyambo. Ubona urukundo rwabo rutari kugenda urukendera gake gake? Ese urukubona Niyori na Nyambo twafataga nk'icyitegererezo? Urukubona urukundo rwabo rutari kugenda ruzama gatotsi? Kandi murabizi ko ibyabyishe ari ukubera Nyambo ategeza abyira ko Niyori amukunda. Kandi turabizi ko Nyambo akunda Niyori. Kandi turabizi ko Nyambo akunda Niyori kurenza abandi bose. Kandi na Niyori turabizi ko akunda Nyambo kurenza abandi bose babonyeho. So guys, rero kongera duhure sasa bazuzuye mu kanya tubagezeho episode ya 74. Kandi murakoze, ndabashimiye.